Hamagara 900 ze hano umubwire. Naho mpamagara niba ufite ijwi rinini. 900 we. Karame karame karame. Ngwino hano umubwire. Bimeze bite nigayake? Ni sawa. Boss boss. Nigendeye mwa. Sameretse kabisa. Bari mumbwira nirizima ariko mumbwira ikintu mumpamagariye man. Ya nshinzi wateretaga rwose nyisanze hari hepfo iri kumwe n'undi muhungu rwose yagiye kuyigurira ibiraha. Uvuze? Ya nshinzi wateretaga nyisanze. Ceceka ngaho maze nkubwire ni ya nshinzi nateretaga ni ukuvuga ngo njye wa mukobwa nateretaga umwisha inshinzi. Ariko nanahataniye n'inshinzi. Ariko reka maze nkubwire yari iri kurukaruka itegereje ibiraha. Ariko njye urazi n'ibindi. Buriya ngo wirukanka kunguka kumaro inuzi ubwo. Njye iriya nshinzi ntabwo nzongera kuyitereka. Icyo bwo ni uzayihorere rwose ikigaye rwose. Reka tujye tuvuga ibintu dusubira ibindi. Nk'abakobwa bagira ibintu byo kureha. Ubundi babikura kuki? Ibintu byo kureha, ibintu byo kugira gute, biriya bintu babitekereza gute? Abonanye umuntu mugenzi we agakweto keza ashatse kukambara, abonanye agapira mugenzi we ashatse kukambara, abonanye agapantaro cyangwa se akajipo keza agakanzu ashatse kukambara. Ubundi bajya gusenga ikanyarira. Bajya gusenga ikanyarira ko Imana inyarira imigisha abantu benshi cyane bakahakura umugisha. Ariko reka manze nkubwire niga yanjye. Nawe ya yawe nigeze kwisanga irukaruka mu ntuza mu bikoni. Ujya rwose muri ino minsi abari kunkaranga rwose ngiye kuzamushyira pembeni ku ruhande rwose nikomereze ikanyarira nzaboneyo abandi bashima Imana. Mani watakara ikanyarira mani kandi buriya n'uwacu wasanga ataraboneka mani. Imana iri kutugenera iwacu. Buri turabirukankaho mwandika abakobwa bariho abakobwa barahari bareze turabirukankaho n'iki? Wapi mani. Ahubwo reka manze nkubwire rero G. Uri kumva ukuntu tugiye kubigenza ko tugiye gukora mu kinyabupfura. Dukore gake gake mani dutuje twambare twifunge none ku buryo tuba abasitari b'ikaritsiye. Muri se ntituba abasitari kandi ubu turi abasitari mani. Noneho tugiye kuba abasitari bakubiyeho noneho.